aba content creator cyangwa se abantu bakorera kuri YouTube hari ibintu birengagiza kandi ibyo bintu bikabagiraho ingaruka. Bishobora kukugiraho ingaruka mu mijyanire na YouTube yawe ikaba yabura totally completely, cyangwa se nanone bitaba ibyo ngibyo bikakugiraho ingaruka ku kintu kijyanye na views cyangwa se n'imibanire yawe n'abagukurikirana. Birumvikana nyine ni babandi bagukurikirana cyangwa se bari ibiganiro byawe umunsi ku munsi. Ibi bintu rero abantu barabyirengagiza kuko nanjye narabyirengagizaga, ariko uko iminsi igenda iza nagiye mbona neza ko nyine atari ngombwa kuba twabyirengagiza. Nicyo ngiye kuba narebera hamwe rero, nibyo rero tugiye kuba twarebera hamwe nk'aba Creators Rwanda. Ndabizi neza ko muba muri hano munyotewe kugira ngo mumenye byinshi cyane ku mikoreshereze ya YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga. Nibyo tugiye kuba twarebera hamwe rero, mbashimira cyane kunshyigikira, gukora subscribe n'ibindi nyine, ngira ngo namwe murabizi ko atari ikintu ngomba kuba nababwiriza. Indi nkuru nziza rero aho ngaho ndibuze ko nababwira nuko abantu iyo bakoze YouTube neza bigenda neza. Hari nk'umupasiteri uri muri Canada, ejo bundi naramufashije akore YouTube mu minsi ibiri gusa. Umva, ni umuntu nyine wigishiriza ijambo ry'Imana, ibintu nk'ibyo niyo content akora. Hashize iminsi 2 YouTube yari itumbagiye ifite aba subscribers na views nyinshi kabisa, nanjye byarantunguye nibwo nahise mbona neza koko iby'Imana iba ibirimo. Ni ikintu cyiza cyo kwishimira rero, kandi I really appreciate kuba yarampisemo nkamufasha. Nanone ni ikintu namushimira. Nawe ukeneye ko hari ubufasha nguha bari bwose kuri YouTube, mpamagara kuri 078 4254 890 gusa uranyishyura. Nimba YouTube yawe yarujije ibisabwa ukabumva neza byo kumonetiza utabizi, naho mpamagara kuri ya nimero nkaba nakubwira cyangwa nkaba nagusobanurira, ukajya mu bintu uzi neza ibyo ari byo, utitega imitego izagushibukana ejo hazaza. Kuko nanone nyine birumvikana iyo ngufashije nka gutyo, nkuba hafi, gize akabazo urambaza uvuga ati bigenze gutya, kuko nyine umuntu wese mbana ntaye consultance mbamuzi, nyine ngenda mufasha nyine mu rugendo rwe rwa buri munsi. Rero nuko uko bimeze, ibyo tugiye kuba twarebera hamwe ibyo ngibyo nakubwiye. Rero umenye neza ko kaza subscribe kuri Creators Rwanda kugira ngo tujye tubana muri content nk'izi ngizi. Njyewe gutegura nkakugezaho ndi Oliver Aregra, ini Creators Rwanda. Okay, rero tudatinze nibyo tugiye kuba twarebera hamwe, kandi turareba kimwe kuri kimwe. Ka microphone karihora kariho, hari igihe usanga wa recordings ariko katarimo kararecordinga. Iyo aka kantu k'icyatsi karimo karaka nibwo birimo na recording. Mumbwire ni kazima ubyandike muri comment. Okay, rero tudatinze reka duhere ku kintu cya mbere. Ikintu cya mbere buriya rero ikosa abantu benshi baba YouTuber birengagiza mbisubiremo, ni ikintu bita gusubiramo content. Ibi bintu nanjye mwaya makosa harimo nayo nkora, nkuvuga ati wowe se kubikora. Nanjye rero abarimo ariko none nyine ntabwo kuba arimo cyangwa se kuba mbikora rimwe na rimwe bitewe n'impamvu runaka bivuze ko ndagomba kuba nabikubwira. Njye nikomeze ndabikubwira ariko ukabimenya. Ndakeka abanzi mumaze kumenyera. Ikintu bita gusubiramo content buriya ntabwo ari ikintu cyiza. Ati ni gute? Buriya kugira ngo ube umu YouTuber uri successful bisaba ikintu bita creativity. Bisaba kuba creativity. Ntureba ko YouTube wenda yigisha ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga, yego aba ari byiza, ariko nanone niwitegereza hari igihe usanga umuntu yego afite content ariko ugasanga video ziwe ni video zimwe, ugasanga umutumirwa n'umwe, ibyo baganiraho ni bimwe, mbega nyine ugasanga nyine ibintu ni bimwe. Rero buriya YouTube ntabwo ari kuriya uba ugomba kuba wakabaye uyikora. YouTube isaba ikintu bita creativity cyangwa se guhora uhanga ibintu. Urugero rutoya nk'uriya abantu bose nahaye consultance bahaye Floristock, harimo mama w'Ikarongi nawe ndakeka naramuvugishije, akaba harimo n'uriya munyakanada n'undi mupasiteri wo muri Amerika. Ndakeka mwese narababwiye ikintu bita content creation, mwarayumvise kandi mwabikoze neza rwose, murabona neza ko byanatanze umusaruro. Cyane cyane umuntu bita Floristock we akora ibintu bijyanye n'ibyegeranyo. Ikintu bita content bisaba nyine gucreate, kugira mind yagutse, cyangwa se kugira ibitekerezo biri kure cyane, nyine biri out of box,
kugira ngo nanone uze kugira icyo ugira. Ariko nanone iyo wumva neza kuri bwizirike ku kantu kamwe, aho kantu kamwe kakaba ari content ikuranga, abantu barakurambirwa. Ndakeka Abanyarwanda ujya tubona umuntu araza agatwika nyuma y'amezi 2 3 wa muntu tukamwibagirwa, tukibagirwa ko yigeze naza kuri YouTube. Yari icyo kintu kutirinda no kwirinda gukora ibintu uhora ukora nyine ngo nyine content yawe ibimwe bayikumenyeho. Oya, yego ni bimwe nta n'ikibazo, ariko ikintu bita innovation nutuye dushya wazanye muri content yawe. Wenda n'urugero njye ndigisha nakaye gashya nazanye mu kwigisha kwanjye, ibintu nk'ibyo nyine ugahora uzana udushya ku buryo abantu batazakurambirwa. Aho wowe niba uzana hari nka YouTube y'abara mu Rwanda ugasanga abatumirwa ni bamwe, ibyo bavuga ni bimwe, barabikora kwezi kwa mbere amezi 2 3 biba byarangiye, iyo content iba yarangiye. Amezi 3 ntajya arenga pe, iyo content iba yarangiye uko yabitwika kose. Icyo kintu rero ni ryo kosa rya mbere dukunda kuba twagwamo abantu, ikintu nyine cyo gukora ibintu bimwe bidahinduka, tugiremo initiative, nabyo ubwabyo ni ikibazo. Ikintu rero cya kabiri ni ikintu bita gukora content nyinshi ariko zidafite inyongeragaciro. Iki kintu abantu benshi barakigira, barakubwira ati nimba uje kuri YouTube ugomba guhata abantu content, ukabahata content. Yego pe, kuzibahata ni byiza kuko nimba ukurikirana ikintu ukabona umuntu ari kukiguha umunsi ku munsi, umwanya ku mwanya, wowe nk'umugenerwa bikorwa wumva ari sawa. Ikibazo kizasigara kuri wa wundi producer wundi ugwizo content. Wowe urimo uramuha content, urimo uraha wenda umuturage content, none wamuhaye iki, ejo wamuhaye iki, mbega nyine umuturage we yaryohewe. Ariko se umuturage ko buriya abari hano ari na hariya, anytime nabona undi muntu ugukubye ko azigendera. Ahangaha icyo ntaze gusobanura rero ni kimwe, ikintu ugomba gukora, yego producing content, ariko mbisubiremo, umenye neza ko ushyizemo ubwenge. Nimba uvuze ati ngiye kujya ndekura content wenda 2 ku munsi 3 ku munsi, nta kibazo, nimba ubishoboye bikore, ariko ushaka akantu kari buze kuba katuma umuntu atakurambirwa. Kuko uko umuha byinshi, hari igihe umuha byinshi nta karite, ukamuha byinshi asoma umuntu uretse kurirwa producing content, ndabona nta kindi kirimo, akareba iya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, atavanga aya narakurambiwe, igendere. Rero ku producing content nyinshi bishobora kuba byatuma abantu batangira nyine kuba batafokasinga ku byawe, bakavuga se uyu nguyu we ibisibye mu mwanya amasaha 2 ntiyari ari gushyira iki, washyize iki. Rero ugasanga ni content nyinshi ariko akaba ari zimwe. Rero ugomba kumenya ikintu bita creativity muri wowe tu, ugashyiramo ibindi bintu kavanga mbega nyine kugira ngo ube interested mu bantu, cyangwa se abantu bakomeze bakuyumvemo. Ikindi kintu cya gatatu buriya ni ukwirinda ikintu bita niche idafite clear audience. Hari niche abahungu b'aba diaspora bari muri Canada, bari muri Amerika, nyine abasore b'insoresore barashimisha cyane. Niba umuntu aza mugakora akumva nishiye, cyangwa se kategori y'ibintu byo agiye kuba yakora, ukumva nyine ntabwo bijyanye pe, rwose brother, ibi bintu urimo ko mbona bitazakunda. Njye biramubwiriraho, mpita mubwirira ngo man, you see them come on mujama, wisi ngo hano birakora bro, birakora. Like harimo umujama ugeze kuzarambwira ngo arashaka ikintu bya reaction video, nk'abari hari ibintu nyine ashaka kubikora mu buryo bwa bakayi na ba Aisha Speed. Ngo man, ibi bintu rero ugiye kuzana no muri Afrika ni byiza, very sure neza ko ibi bintu bitazagukundira. Ngo damn man, ngo hano ngo birakora, ngo man, you know, come on abangu, hari ibingewe, reka dukora ibyo twumvikanye gukora, it's okay. Twarakoze caro turayisetinga ibyanjye nk'umukonde nk'umusapota wenda bikora, hanyuma mukubitira babo karavanga ngo man, ngo you see, bafite icyongereza cyane, ngo ntureba ngo after 2 months nzaba nkubwira, ndamwihorera. Then
aba arakoze ikintu cya mbere, reaction ya mbere akikora abatipe bamukubize copyright ya danje. Umujama barebye mu kirere ngo man ko yagize copyright, ngo man narakubwiye told you then nibyo akingo shango ntari bituko kiga zindi technique aba arakoze. Hanyuma arangiye ahabukira ku ndirimbo ya Meddy. Indirimbo za Meddy mujye muzitondera, ikikubita wagiye ahita bagwa strike, akikubita indirimbo ya Meddy strike yihuza. Umujama yamaze iminsi 3 kuri YouTube ahita yisubira muri ngo mwana ibintu ntago ari iby'abana, ahita yigendera. Kandi byose yazize iki nuko atanyumvishije. Gusa nanone nyine tegereje ko azongera akagira indi mindset, agahindura ibitekerezo, then tukaba twakora nyine ikindi kintu cya danje. Rero iki kintu bita content niche ni ikintu ugomba kwitondera cyane, ukavuga ati apart se ko ngiye gukora ibi bintu abantu bazabyumva, ese ngiye kubikorera abahe bantu? Nyafrika uramuzanira ibintu ngo gaming, yeah, it's very nice, ni content cyane nziza, niyo reaction nayo ni content nziza ko yuzi ibintu bita fair use. Ariko ikibazo kizaza mu kuvuga ngo ni audience yawe ni iyihe. Niba ugiye nimba ari gaming ni sawa, ni byiza, ariko targetinga abantu batari abanyarwanda, ko nta munyarwanda uzica arimo arakurebera gaming, never, ntabwo bishoboka, biragoye. Ikindi kintu cya kabiri biriya bya reaction, umunyarwanda ashobora kuba yabireba, ariko nanone ntabwo mbihamya neza, umunyarwanda turaziranye. Rero kategori y'ibyawe ujye utekereza content, hanyuma wibaza ati targeting audience ni iyi, abantu ushaka ni abahe. Numara kumenya abantu bashaka icyo givango, okay, now I'm good to go right now. Nyine nshobora kuba nakora can work on this na audience yawe. Ibyo nanone ukabishyira mu mutwe wawe. Igira ikintu cya kane rero, buriya irindi kosa rya kane ni ikosa duhuriraho turi abantu benshi. Iri ngiri sinaryita ko ari mikosa, kuko ni ibintu nge nawe buri mu YouTube wese arabigira. By the way, mbere yuko nakababwira ariko kajyanye nakanje ko kubwira akakamaze nkakababwira, ariko ndabibabwira ntari ni biriya bintu. Reba, wari wakora video nziza pe, nziza, very nice video. Hari ukuntu ukora video nawe ukumva apart y'ukuri unuzayireba azayiryoherwa nawe wayiryohewe, ariko wajya kuyipostinga ikintu bita izina uri bushyire kuri video zikabingora abahizi pe. Nimba utaragera kuri iyo level ntabwo uri aho mu YouTube, izina neza rikanga yatekereza ndashyira hirihe zina, ndashyiraho nyine rihe titre, kavuge titre neza, ukaribura video yawe ukabura titre, none ukavuga ngo ndapfuye. None gatekereza, none reka tuvuge titre webonye inatwika, ikibazo kikagaruka ndashyiraho iyihe foto, thumbnail ikakuzunguza. None reka ubikore gutyo, video ijye hanze ntitwike, ntibone views nkuko wabishakaga kandi uzi ko wakoze byose. Abantu benshi rero bahita bacika intege, bagahita babyihorera. Ariko nimba itabonye views, thumbnail yawe itakoze neza, ujye uyihindura. Niko kantu nashaka kukubwira hahandi, ujye uhindura title na thumbnail. Noneho bishobotse wirinde kubikora nyine mu kavuyo, wagenda ukareba za video zawe wagiye ukora nyine ukabona wapi azi kubyarira umusaruro mba neza wifuza, izo video ukaba wahindura ama thumbnail yazo nta kibazo. Genda uzihindure n'amatitre yahindure, birongera bigakora, kuko nanjye bijya bimbaho. Nkora video neza nkayitaho umwanya nkavuga ngo umva aba creators wana none mbahaye ibyabo nyine baraba successful, njya kubona views bibone ntabwo ziba. Ibyo ni ibibazo tuba duhuriyeho, tugacika intege no kumva neza ko hari igikuba cyacitse, ngo YouTube iranane. Oya, ibyo ni ibibazo twese tubona duhura nabyo ariko duhangana nabyo. Ako kantu nako nakeka kari clear kandi kumvikana. Ikindi kintu cya gatanu, irindi kosa rya gatanu, buriya aba content creator tukunda kuba twagira hafi ya twese hano, ntabwo dukunda kugira ikintu bita clear structure cyangwa se flow, umuntu utujyana mu ibintu byacu. Iyi defu nanjye ndayigira, ngewe buriya ngira esprit itagira abandi. Buriya ntureba ngewe kuko mbona ndi wa muntu ubaho nyine mvuga ngo nimbona ikintu cyiza cya danje ndahita nkiguha ako kanya,
nimba mbabaje ndahita mbikubwira. Abacuti banjye abantu bamba hafi barabizi, abantu nyamba consultance nyine ndimo ndafasha. Hari igihe turwana, hari igihe duserera neza ibase n'umuntu ndamuha amafaranga yanjye, akavuga ngo ndakora ibi, nzakora ibi, ntabwo uzabikora. Channel turayita gute? Channel urayita gutyo, wumva bishoboka. Gusa most of time urabizi birangira ari njye uri mukuri, nubwo duserera ariko birangira ari njye uri mukuru, ukabona ngo niko bimeze. Mbega nyine ngira esprit yo kuba naguha ikintu ako kanya nyine tu ngahita nguha ikintu cya danga full package, ibisigaye wowe ukarwana nabyo. Icyo kintu abantu ma consultance barakiza. Ari umupapa wo muri Canada we umupasiteri niwe duserera mango. Rero ejo uzashyiraho icyigisho, none se ngo jyana mango ibyo ntabwo bibaho, kora ibi ngibi, ntabwo byemewe, idini ryayo ntabwo ribyemera. Okay, ngaho bikore gutya ngo hoya. Mbega nyine ugasanga kandi koko ugasanga ibyo namubwiye birimo biragenda bihura nyine bihura na content. Rero ikintu bita kugira clip nyine ukavuga ngo okay, njyewe nzajya postinga umunsi n'uyu. Nabyo ni ibintu byiza iyo wabihaye umwanya n'igihe bigakunda. Gusa njye sinabishobora. Iyo numva ikintu kiri kunyiruka mu mutwe ari cya danger ndakiguha. Ushobora gupostinga video ejo it's okay, ntacyo bimbwiye. Ipfa kuba ari video nziza nubwo hari izijyayo zigaflopping, ariko kuba mbikora gutyo ntabwo bivuze neza ko udafite kuba washyiraho structure ukavuga ngo nzajya nkora ibintu, nzajya postinga ku wa mbere, wenda ku gatatu no ku cyumweru, cyangwa se ugashyiraho indi minsi yose wumva ushaka, ariko ufite clear structure. Buriya abantu nkunda badanje mu Rwanda bafite nyine uburyo bahaye umurongo ibintu byabo, niriya BMGzo, iriya ngo magic match, biriya bintu nyine mu byo guhuza abakunzi tu birabijamo. Ariko none mbemerera ikintu kimwe, content zabo ziri ku murongo ni buri wa gatanu. Niyo hagize igihinduka babibwira abantu, ariko ba uploadinga rimwe mu cyumweru, which is very nice. Mbega nyine abantu bahozaho, ni ibintu byiza nyine bya danje tu. Ikindi kintu cya gatandatu, iri kosa rya gatandatu ryo rero nsibanga pe, ni byiza urimo uratangira ahantu byumve neza, banze nisegure. Ndabizi neza mujama gita manuka kubita comment bashaka umutipe sharampamije kabisa, kwibaza ibitekerezo abikuye. Ni ikintu bita too much self promotion, promoting. Gasanga wenda kora subscribe, kora like, kora subscribe, kora like, kora ikabona ikiganiro cyawe, kora subscribe, kora like. Ibyo bintu abantu benshi birabajena, nta nubwo babikunda, nta banga ririmo. Buriya hari ikintu cyiza nabonye mu buryo bwiza nyine bwo gukora content, wabivuga utangiye ukabivuga unarangije. Sorry gato. Buriya ni ikintu, hari abantu namwe hari abantu nyuma navuga ko batumva, nyuma navuga ko bariye ibiki, ukidarapa ngaho mbabare mbwiza ukuri. Nawe ukurikiranye Creators Rwanda ni ngiye nayifashe nza nyine tuganira, ariko nyine abari ibintu byubaka. Niyo mpamvu ubona like nyine tureka tujye twiganirira, tubishyire mu buzima busanzwe, tubivange kugira ngo wumve neza logic. Tekereza wafashe video nk'iyi, nyicaye ndayirecordinze, sinyirikodinze gusa ngiye kwikararinga kugira ngo ubone akagasura gasa neza gutya. Si ibyo gusa, natumiye umutumirwa, namwishyuye muhatike, byose nabirangije, hanyuma nigomwe igihe cyane. Ni bije byangoye pe. Nge ndivuga agendari, utavuga ngo niwo byikora, ndivuga agendari. Nakinye filime, abantu baje nabagaburiye, nabategeye, hanyuma noneho wowe nk'umubyi wowe nkurikiye ukagenda ukareba video kiganiro, ukareba kuba mumeze mugaseka mukishima. Video yajya kurangira agera hagati, tavanga ngajya muri comment gibise ni ibiki muduhaye. Yumvira uwo muntu kandi ibyo bitanahagije. Nge tubona umuntu ava akajya muri comment, mbibona nta subscribe yanjye nagwa, nta like nagwa. Reba ku munota video ifite nk'iminota 25, reba ku munota wa 20 mwakoze, ngumva nayishyizeho like nyikuyeho na subscribe yanjye nyikuyeho. Ngomba bari ungize ukuri nk'uwo muntu.
harebye video wenda ibindi yabikunze ariko akadefo kamwe ku munota 20 abonye gatumye akuraho like ahita akuraho na subscribe yiwe. Yarangiza noneho ntanabikore gutyo ngo ngabireke bigende, agahita anabyandika muri comment kugira ngo noneho akwice mu mutwe. Nawe noneho uhita ubitekereza, noneho ukareba umuntu nk'uwo yabikoze gutyo, noneho ikiganiro nta na views gifite. Yesu we, bagitaye amafaranga nyine byaguhenze, nta na views gifite, noneho umusirimu agiye ahita kwandikira ibyo ngibyo. Niho kamere rero iri yaba YouTuber ihita izamukira, agahita akubwiza ukuri agushyira Rwanda cyuzuye yatari abantu bihangana. Usanga barimo bayaserera nabo barimo barasiba, ariko nyine ugomba kubimenyera. Nibo abantu tumeze, niko abantu tumeze nyine, tunahana ni ibintu nk'ibyo. Rero iki kintu cya self promotion komanga, ariko ntabire, iki kintu cya self promotion no kwipromotinga birenze urugero, birenze urugero nyine tu ugasanga wowe uri umuntu arimo aragukurikirana cyane, yego nibyo, ariko subscribe uvuze iminota 2, subscribe uvuze iminota 2, kandi like oya, ibyo biha umwanya uvuge ngo nintangira ndavuga kandi subscribe ninasoza mbikwibutse nta kibazo. Ikintu rero cya karindwi cy'ingenzi, abantu dukorera kuri YouTube hari igihe tutibaza ati kubera iki abantu badakunda content zanjye. Nkivuge ndi serious, bandi ukajya urira ngo wabuze views wabuze like, ni ibintu bibaho pe, turazibura. Ntanjye mbikubwira gutyo ntabwo ndi successful, ntanjye mbikubwira gutyo ntabwo ndaba mu YouTuber nyine uri big, ariko kuba ntari big si uko ndafite imikorere yabyo, ndayifite, ahubwo kiba kiburana ubushobozi. Kuko nkeneye ibikoresho binini, nkeneye studio, nkeneye microphone, nkeneye nyine ibintu biri big ku buryo ibintu mfite mbishyize mbikubise hano mbikuganirije wakumirwa kandi byakora, ariko nkaba ntarabona igihe. Ariko bitavuze neza ko ndafite master plan y'uburyo nzakora ibyo bintu ni case nabonye ubwo buryo bwanjye. Rero ikintu hano tuba dufite kwibaza nk'aba content creator, aho kugira ngo ugende nyine usari cyangwa se uvuze induru, wakibajije ati kubera iki ubundi abantu batareba video zanjye. Nyuma nawe wishyire mu mwanya w'abantu uvuga ati ese apart y'ibyo njyewe ubwanjye nushaka gufata indi account no kwigenzura urebe ubuse nkanjye koko njye nakireba, apart yo kuvuga ngo nundi njyewe nirebye gutya kwa kundi scrolling bakanyereka iyi video nayikandaho nkireba. Nusanga wakireba ukabona ese iyi titre nisomye njye ntareba ino video, nusanga byakunda wakireba, icyo gihe it's okay, komeza ukore gutyo, biba bishoboka cyane ko ari matter of time. Ko YouTube ishobora gupostinga video cyongera kigashira itararebwa. Experience ndayifite pe, mfite video zimaze umwaka areba yaratumbagiye narayipostinze icyo gihe ntagire views mbona. Icyo gihe iyo wagikoze neza biri buze kuba byakunda, ariko ujye ubibaza, ugire umutima nama wibaza ati apati yo kurenganya abankurikirana njye ubwanjye bwo ntakireba nakitaho umwanya. Icyo kintu nicyo kintu cy'ingenzi. Irindi kosa rya 8 ba YouTuber mugira benshi mutangira mwebwe mugira ikintu cyo kutagira consistency, mucika intege pe, gusa nanone bagira inama. Ari nk'umuntu uza akanyishyura consultance agira ngo mufashe kumuca intege. Ibyo bintu bijya bikubaho, umuntu akaza kubwira uburyo ibintu byamunaniye, akaza ameze nk'arimo aragushakaho confirmation kugira ngo abireke. Kandi njyewe rero ntabwo ari uko nteye, ahubwo iyo uje unsaba confirmation mfite ubwonko bwawe mpita mbuzungurutsa ugahera kuri 0, nkakwereka amakosa, nkakwereka ngo sikora ibyo, ugatangira ahubwo uri fresh ugiye gutangira. Rero ntukajya uza kunshaka ukeneyeho ikintu cyo kuguca intege kuko byaguhenda cyane. Rero ikintu bita consistency ni ikintu gikonta, niyo key, biri mu bintu byiza byagufasha kuri YouTube. Zitegereza urebe kuri YouTube yanjye Creators Rwanda.
ndabizi neza ko hari igihe nkora ikiganiro nakabanga ntabwo nkireba kakihorera, ariko za posting mbone views 10 za posting, mbone views 2 za posting uzambona. Consistency. Consistency ni ya danger cyane, ni ya danger pe. Ukacika intege. YouTube iyo ubuze consistency, tugiye uba warangiye nyine, wabuze consistency. Consistency ni ikintu udafite kuba wabura kuri YouTube. Ikintu cya cyenda ni ikosa aba YouTuber bo mu Rwanda mugira. Content zacu zose zirasa, content zacu ni zimwe. Ahangaha rwose ho reka naneguke kugira ngo mbyumve neza. Uzitegereze bura mu Rwanda, Nimba Nzovu na Yaka barimo baratwika. YouTube yose imutumire. Urabona content zacu zirasa. Rero ntago ari ikintu cyiza buri ngamba barira umwiza ukuri. Yaka murebye wenda kuri X large for example, murebye no kwa MIE, murebye n'ahandi ntazi, mbona amacano yose amutumira. Nonese uwo muntu woko ibyambwiye kuri X large, ibyambwiye kwa Rene baganiriye n'ibyo byange bikunde baya nimba namurebye ahantu hatatu. Umuntu nyine wumvisha ibiganiro bye free times, mindset, imyumvire ye bega nyine mudarimo mw'icyo cyumweru ituyimenya cyangwa se muko kwezi yose. Rero nawe numuzana nta kindi ari bukore, most of time asubiramo bya bindi. Ushaka kumubaza bigahindukaho gake, ariko ushaka gusanga arimo arasubiramo bya bindi. Rero ikintu bita kugira udushya ushobora kuba wakoresha Yaka na Nzovu. N'urugero ndimo ndakoresha kuko ni bamwe niba actor dufite mu Rwanda pe, urebuka waseka. Wowe nk'umu content creator wikumva neza ko uko X large yabigenze na MIE nawe ari kugomba kubigenza. Watekereje ubundi buryo wakoreshamo bari abasore, kabakoreshamo content nziza ariko mu buryo butandukanye cyane n'ubwo abandi barimo n'uburyo abandi barimo barabigenza. Kuki twumva neza ko isahani ndimo ndariraho nawe ugomba kuyirira? Icyo gihe uri kwirengagiza gutekereza, tekereza uburyo bushyashya. Yego ni byiza, n'aba actor benshi beza bashaka kunkura, ariko bazankura neza nimbona wawe mu content creator ya mbone nyine icyo wakoresheje. Bara Mr Beast uzi impamvu akunda kuba yoboye kuri YouTube, nta content ajya akora 2 times. Ndamukunda bya hatari. Ugende ushake Mr Beast, nta content ajya kuri inshuro 2, never. Content ze zose aba ari nshya mbega. Mpora meze ngo mbavuga ngo ni iki uno mutipe agiye gukurikiza. Afite amafaranga, niwe wa mbere kuri YouTube, arimo ashobora kuba anafite ahubwo team mu creatingira ibintu kuko ararenze pe, nawe ariko bihora bimushyira hejuru. Icyo kintu rero nawe uzakite cyo kuba creativity birimo birajyamo mbere. Tekereza ubundi buryo wabikoresha muri kutabigenje nk'undi wari we wese. Icyo nicyo cy'ingenzi. Niyo mpamvu mama abwira ati Creators Rwanda ajye mubona n'abatayema akantu mujye mukareba mwakabyara azakareba ari YouTube gusa nta kindi yareba. Ariko ngiye icyo shyira hano kuri Creators Rwanda nuko maze ko kikugirira umumaro nkaho nkurikiranye. Abantu utankurikirana ndabareba. Kintu cya 10 kutingeginga na audience yawe, kutamenyana nyine n'abantu bawe. Ngiye aba content creator nako aba audience amwe mu nkurikirana ndabazi rwose kuruta uko munzi. Ndabazi zibyo mukunda, zibyo mwanga. Niyo mpamvu buriya nuko mba nanga gukora ririya kosa ryo guhora mbaha ibintu bimwe, ariko zibyo mukunda. Nawe rero icyo kintu ugomba kukimenya, kwingeginga n'abo bantu bawe. Ukaba wamenya ati okay, abantu banjye rero reka mbaha akabanga gatoya hano njya nkoresha ngiye buriya iyo uza abantu bawe
iyo uhembwa na YouTube ari igihe kigera amafaranga akagabanuka, amafaranga yanze. Iyo amafaranga yanze ikigutabara ni ukubuza abantu bawe banga okay, iyo nkoze ibi bintu n'ibi abantu barabireba, ukabibahata koko pa ibyumweru 2 ubusubiye ku murongo, hanyuma ukagenda gukreya ibindi bishyashya, rero nabyo bikazana abandi. Ariko bya bindi wakoze ibyumweru 2 birimo biragukavaringa kugikora bizo kreya ikintu ntibagikunde, ejo ugakreya ikindi, ariko ugomba gukupita byibuze kwezi ugaha abantu ibyumweru 2 uri on top, ibindi byumweru 2 bisigaye ukajya muri creation iri real, ugabaho ukuri, ukababwiza ukuri, ukubuzi ko ari ikigukavaringa. Ibyumweru bindi byajya gutangira none ukabacanga mukabashyushya mu mutwe bya bindi bakunda, amara kubashyushya mu mutwe ukajya gucreatinga n'ibindi. Impamvu bwo gucreatinga n'ibindi usanga bya bindi nanone uri gucreatinga bari buze kubyisangamo, hagiye bahita kubita bya bindi. Nimba ukoze ibiganiro 4 cyangwa se 5 ntabwo uramo kimwe cyangwa se 2 ubona bakunze bavuga kumbe mvuze no ko ibintu mwabikunda, koze ko ibintu mwabikunda, naho ugahita ukanota ahantu nako nzagakoresha ninongera kubona bitari kugenda. Nuko nguko nyine wisanga cyangwa se nuko ubibona muri content zawe. Ibi ngibi sonda cyeka atari ibyo ra, ndebe teguye ibintu 14 maze kubabwira 10 akambibabwire abarambirwa bagenda. Ubundi se ko nagufata amaguru igeranye rya 11 twigendere, ubundi ko mbabwira. Urumva ahanga kunagenze nateguye ibintu 14 ariko ndavuga ngo byibuze nda kugira ngo video itaba ndende ndaza gukora ibintu 10 ibyo bine mbireke. Ariko ndarebye mbona mbugirira ama video iki ntago ha full package, ubundi ukazabireba ubireba cyangwa se ukabireka. Agiye rero kwinginga bimba kuri ikintu cya 11 rero ikosa dukunda kuba twakora no gucreate video birebire nk'iki ngiye gucreate iri bikosa nanone no gucreate utu video dutoya ducimbuye. Buriya hari ikintu cy'ingenzi ugomba kuba wamenya, ugomba kumenya audience yawe, average duration yawe, kamenya ati abantu banjye rero ntabwo bakunda ibi video birebire. Iyo ndengeje video wenda y'iminota 40 50 ntabwo bayireba, bisabaga bye sorry gato. Iyo create video iri hejuru y'iminota wenda 50 cyangwa se ntabwo bayireba, cyangwa se ukamenya ati iyo create nk'iminota 20 25 undi video nziza buriya ugomba kuba iri hejuru y'iminota 15 15 20 ko naka video kaba karyoshye. Ko nanone 15 ntari bye, ariko none n'izindi birakureba bitewe na strategy. Ngiye mba ndimo nakubwira nyine bijyanye na feelings zanjye, ariko biterwa ntabwo ari by'abantu bakunda. Ureba ibijyanye n'ibyifuzo bya n'ibitazakuvuna. Bangiye nyine nuko nyine bigora, ariko ukreya kantu k'iminota 15 ukagahata ikirunga ka video kakaryoshya fresh, ukakeditinga sans faute, urumva kigakorera ibishoboka byose, video irakora. Abikoreye kirekire uzikreye kirekire defi baho urayikreya umuntu akakureba yamenyereye gukorera iminota 15 cyangwa 25 akabona n'isaha, ari iminota 15 yagera aya ibi ntabwo birimo, agahita yigendera. Kandi video ifite wenda isaha, cyo gihe rero recommendation ya ntabwo iri buze kuba yamera neza, none nawe gutyo. Ariko iyo clear kantu k'iminota 15 keza karyoshye nyine kari bombastique kakandi uvuga ngo wow, arakareba karangize n'undi akarangize gutyo bari command igere kuri. Nuko bigenda ibi bikajyana cyane no create utuntu dutoye. Hari umuntu nyine ufite amakuru menshi, ibintu byiza rero umva nkakurana ngiye kubigiza, uko ubona hari ibintu byinshi yakaba yakubwira kwiyo content kandi wibiteze, ariko ntubibona gasanga kubisa iminota 5 4 6 7 nyine ukabona ntabwo akubwiye full story. Nabyo birababaza cyane, ushaka kuba byacu umuntu intege yabona video yakabanga ya krende y'iminota 5 tugere n'ubundi video ze z'iminota 5 tuzo uburyo zimera, ajya gutwicisha amatsiko ntacyo ari butubwire, akureka gutyo. Kandi koko
wamurenganya abafite ukuri. Ikindi kintu cya 12 abantu benshi birengagiza ni analytic. Na YouTube Studio igira akantu ko kurebamo analytic. Ujye muri YouTube Studio reba muri analytic, haba harimo babanarije video yose, amakuru yose abariho pe abariho. Rero iyo icyo kintu cya analytic utakirebye ngo umenye neza wagwani, akenshi cyane usanga urimo urakorera mu bihombo, mbega usanga urimo urakora nawe ibintu utazi. Kubera ko bura analytic ikwereka isaha wenda abantu barebye ikintu cyawe, iminota bakirebye, ese koko abantu bakomeje kukireba, ese bagiye bagitsimbukiye he, cyarebwe mu bihe bihugu, barimo byinshi. Analytic igira ibintu byinshi nanabasha gusobanura, uragenda ukabimenya hanyuma ukamenya uburyo uri buze kuba byitwaramo. Ikintu cya 13 kana akadefo tugira nuko nyine ntakagira. Barano ba YouTube bakomeye uzitegereza urebe, bagira ikintu cyo kwamamaza. Noneho abajama b'ibiganiro b'intambara za Kongo bo bateye ubwoba. Umuntu aragukubise ikiganiro, akubisemo adi, akubisemo indi ya kabiri, ugasanga akubisemo adi enye mu kiganiro cy'iminota 12, adi enye. YouTube nayo ikubise n'izindi adi enye cyangwa se zingahe. Bivuze neza ko urava kuri adi ya YouTube uhita ukubita kuri adi y'umuntu isanzwe, amatangazo yo kwamamaza nyine. Uve ko afite amatangazo 4 cyangwa se 3 ari hanze nyine yashyize muri video nkanjye wanyishyuye, none abantu mureba adi na YouTube yakubisemo andi matangazo 3 yo kwamamaza, amatangazo 6 muri video y'iminota 12. Ngiri yo logique. None ikindi kintu kiba gisekeje, video y'iminota 12 ntabwo ari ukubabona iminota 12 gusa. Urasanga wenda nima ngiye kwamamaza ikigo runaka, ndacyamamaza iminota 2, ikindi minota 2, ikindi minota 2. Amaze amatangazo yo kwamamaza agize iminota 6. Bivuze ko niba video ifite iminota 12, iminota 6, reka tuvuge 15. Kaduhe 15 kugira ngo byibuze bigire uruhengekerezo. Ariko ariyo nabonye bifite iminota 12 kandi amatangazo anyuramo. Yagiye gusigara iminota, dufate wenda 15, dukureho iminota 6, hasigara iminota 9 ikiganiro nyine kitarimo adi. Iyo minota 9 utagira ngo urayiryoherwa wenyine, YouTube irakubitamo izindi adi zabo kenshi haragiye ari amasegonda 30 most of time 30. Bivuze neza ko adi eshatu bose ubarajyaho umunota hafi n'amasegonda 30, n'amasegonda 30. Tubivuge gutyo, ugasanga video wenda ni bibaye iminota 7, video ni video y'iminota 7, hanyuma ugakubitamo amatangazo, ugasanga nyine ikiganiro ni ukwamamaza cyane kuruta uko ari content yindi. Rero ibi bintu ntabwo ari byiza. Ni hahandi umuntu azajya abona Oliver Legra afite amatangazo yo kwamamaza menshi. Ni inkuru wenda yo muri Kongo M23 yafasha ahandi hantu, ni urugero ndi kuguha. Oliver Legra afite amatangazo yo kwamamaza menshi, nashyira muri video ntabwo ndi burebe video yanjye uko nyishaka, gahita umunyuza mu kuba ugahita wirebera wa mupeti ugitangira udafite na ad nini, ufite nyine sound imeze neza, akaba ari we wirebera. Ugasanga wowe kubera inda nini no kumva usonzeye amafaranga utangiye kubura abantu. Nimara kubura abantu uzarwara no kugarura ba bantu, kandi hari uburyo wabimanaging. Se tuvugishije ukuri, ufite amatangazo ukavuga ngo ndagushyiriramo none wowe ngushyirire mejo, cyangwa se nawe uzashyira ad ebyiri muri video imwe, yagutwara iki? Ubushake bwawe n'ibyawe buri wese n'inka y'abafite uburyo ayitunga n'uburyo ayigurishamo. Gusa nyine ad nyinshi muri video ya bibishya video nta banga ririmo. Ikindi kintu cya 14 nacyo tugiye kuba twasoreza, nkuko nabwiye ko ari nkunda ko wahiriza igihe, ni ikintu bita kwirengagiza kugendana n'ibigezweho, trending sha. Buriya nimba ikintu kigezweho ujye umenya neza ko nawe muri content yawe uzajya ushaka uburyo gikoraho bijyanye n'icyo kintu kigezweho. Ikintu ndakeka atari ubwa mbere nkivuzeho, naho mpamvu nagishyize ku mwanya wa 14 kubera ko atari ubwa mbere. Biba byiza nyine kumenya kugendana n'ibigezweho.
banga okay mw'iminsi bimeze utya mw'iminsi bimeze utya ngaza gukubita mbega nyine utuntu nk'utwo aba ari twiza dutuma abantu bagushimadukira kuko buriya iyo umuntu ari kureba ibigezweho ashiduka video yayirangije niyo mpamvu nanjye YouTube ishyize agatangazo hanze bita kabagezaho rero ndakeka aranga dusoreje ikiganiro cyacu mwibuke ko wakoze subscribe ugiye gutangira unasoza hanyuma na pinize maguru group ya WhatsApp ni comment section awa joining ariko ntago bajya baganiriramo no kwakiriramo notification ushaka ko ngufasha nanone urabizi kumpamagara kuri 0788425489 uranyishyura see you hasta la vista